Byose birashoboka, ariko wenda byaba ngo gutsinda kongera kuba batatu naba mbeshye rwose. Oya, bari abajene twavanye i Butare, nta kintu wibutse ukuntu mwatangiye kuri zeru, dukora show ya mbere yari i Nyanza, yari 30,000, baduha 15. Bwari bwa mbere twishyuye, byari ibintu biryoshye cyane kumva ngo ugiye kuririmba baguhaye amafaranga, ariko nyine ikibazo nuko baduhaye 15 gusa, andi barayatwambura. Rero kumva umuntu mwatangiriye muhera ku 15,000 mukajya ku rwego miliyoni zamwe, ebyiri, eshatu, ibyo ni ibihe bituma wibuka ba bantu, ukavuga uti buhoro byibuka. Urabakumbura se like? Ndabahamagara tutavugiye, ntabwo Ukavuga, ukuntu ngiye meze. Nka nizo mukumbuyeho iki? Niwe muntu, ariko akenshi twe twavugaga muri concert twakundaga kuba turi kumwe muri after. Humble yakundaga kureba Jumanji, Jumanji, Jumanji. Filime. Yakumureba. Akayibarebesha ku ngufu. Yakunda kureba filime Jumanji cyane. Rero kumureba dufite nka gahunda. Ya filime ya Jumanji ni handi umwana niba ari igitabo akisanga ari mu ishyamba. Nzi ko nabonaga abantu barimo kuguruka. Yego. Yakundaga filime ya Jumanji. 102.3 Kiss FM.